Mwire neza? Meze neza? Let me start by thanking Reka ntangire nshimira Kawahi wabonye umwanya wo kuza kwifatanya n'urubyiruko ari nako arufasha guteza imbere impano rwifitemo. Ibi bikaba ibintu byiza haba kuri rwo ndetse no kuri twe kuko kubashoramo ubushobozi bituma rukora ibyo rukunda mu buzima bwarwo. Ibyo rero biragaragarira muri siporo zitandukanye ariko by'umwihariko muri uyu mukino wa basketball. Nibyo kwishimira cyane rero kandi warakoze Masai gutuma ibi bishoboka. Ndabyibuka mu myaka nka 15 iheruka ubwo uyu mushinga watangiraga, ariko kandi wareba uko waje gukura umunsi ku wundi, umwaka ku wundi, ukabona ari ibintu bishimishije. Ikindi kandi biragaragara ko byagize umusaruro kuri uru rubyiruko rurimo n'urutari hano. Niyo mpamvu nashimiye cyane itsinda rya Kawahi ndetse na Masai kubera imbaraga bashyize muri ibi bintu, kandi nanashakaga kubabwira ko Rwanda, Kigali ari iwanyu mu rugo. Ubwo ibindi gusa byaba ikibazo cy'amahitamo yanyu yo kuba hano, ariko muhorana ikaze hano kandi turabashimira. Tunizera ko ibikorwa nk'ibi bizakomeza. Is your home. It's a question of when you choose to be here, but we welcome you and we are happy, we appreciate you. So we hope to see more of this kind of activity happen the way it is happening. So thank you so much. Thank you. Murakoze cyane.